Ceceka, ntabwo nshaka gukomeza numva utsikimba. Ziba umubyeyi wakubyaye. Reka nkubwire, nubwo se yajyaga ambwira ngo ndi imbwa, ni wowe mbwa, nawe akaba imbwa. Muri imbwa, mbwa, mbwa, mbwa zica ibirere. Komeza urira noneho. Nimba wumva urarira se ngo uzane umuceri, kawunga se umuntu yabuze? Hari abantu bari gupfa benshi cyane, 200,000 apfa, urimo urarira ngo urarya ukoga. Akomeza urire, nurambirwa niyo nagushiramo umaze koza amaso neza uraceceka. Ariko ibindi biki mbona ahangaha? Ntabwo ugiye nkubaze wa mugani ukiri n'aho ngaho, iki kintu mwajyaga mucyoza cyangwa kiyozaga? Sinumva buri munsi ngo kijya muri douche. Nawe zuzanye amata cyangwa ahangaha ni mu rugo rwawe? Nawe utangiye kunzamuraho umunwa. Aha ni iwanjye, nubwo natanze itegeko ngo bajye bamukarabya, ntabwo nigeze nguha itegeko ngo mugomba kunkarabiriza Kayitesi. Komeza noneho ujurire mwoge mwese. Nawe utangiye kwigira utya, waje gutegeka. Ntukomeze gutsikimba aho ngaho, ntabwo mbishaka. Utumva bakuvugira ngo nagushyiramo ngo iki wowe ngo? Uramuvundaguje, urangije ngo usanze ngo baramusizeho imbyiro, ngo uje kumukarabya. Amazi ambanye make, uzi ibibazo mboye nabyo? Amazi ambanye make, numvaga ahubwo namu menshi cyane, igifuti byahata abo kari agakobwa kagiye kuzana kazana utuzi dukeya, ni ikibazo ngize. Ariko yaba ari igihe nigere mu nzu nkayazana cya kibido yose ari kumushiriraho. Ya, ba, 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 akava ba. Yumutse wagira ngo abijyana mu kabande. Ariko ku buryo wamukorera ibintu bimeze kuriya, reka wareba ukuntu nawe umugize, yarivura gusa waye akavumbi. Se yajyaga ahozaho inkeke, ahora anokenga amwira ngo ndimbwa, ngo ndimbwa. Nawe rero agomba kubimenya ko nahoze ndimbwa, ariko nabaye umugabo. Ariko reka nkubwire, nubwo Kayitesi tumugira gutya, nanjye urabizi ko yajyaga anyita imbwa. Ese ntabwo ubizi ko yajyaga anyita imbwa? None se nyine Ariko nubwo uri rero burya yabaga ari kuvugishwa, kutwigisha, umenye ko we yari akize kuturenza, nawe ashaka ko tuzakira. Nuko rero none narakize. Nubwo rero buriya tugira Kayitesi kuriya, ariko oya, mujye mumureka Kayitesi bakeze bamwikarabiza. Ariko wabonye ko cyoze neza, muzajye mucyoza gise neza, kitazajya gikomeza. Ubu se haje nk'umushyitsi. Uramwogeje pe. Mbye uhaje umushyitsi yahita abona ko yoze, ntabwo cyicara cyumuka kitajya mu nzu kigitose birabyenda, ahubwo nshake ntanabijugunye, urumva? Ewe, iryo mize nzarikubwira nyuma Oh, y'igihe. Kuryo mize uzamera n'irya kabiri. Nuko rero urantunguye, nicara hano njye kumva numva ngo iryo ubitse muzaba ndikubwira ni irihe iryo ubitse? Ndakurambiye se, nzagenda mu ngere iwanjye. Rujindiro, mwana wa mama, reka nkubwire, buriya nubwo ubona Kayitesi tumukorera buriya, njye mbimukorera kubera imitungo yase nshaka ko tuzegukana, ariko ntabwo agomba kumugenza kuriya. Ibyo nibyo nabize nakubwiye, nta rindi, nuko naze kubikubwira yumva. Reka nkubwire rero, ibyo uri kumva ndabyumva, ariko nawe uzajya umenya ubwenge. Ariko bite byawe? None se nka buriya nakomeza kutugarana akatugarana, ndebera ryara yamaze kuba inkumi, naramuka atumenye azatugana, kandi ashobora no kuturega bikadukoraho. None reka nkubwire, ugomba kuzajya umuhabura, nanjye nyiri hano nzatangira nzaguha fondation, ku buryo uzajya umubwira ati ndabwira agaruke, ahita atuza ntumva. Kandi ikindi, ntutamuhabura azagera amenya aho imitungo yabo yose ahantu iri, bityo cyangwa agenda anabaza. Reka abana b'ubu baba bafite ubwenge, niyo mpamvu umuntu agomba kumuhabura. Uzi buriya mubitsemo ubwoba uzamara imyaka 2, nawe nushyiraho ubundi 3. Hey. Ngeraho nkumva nibutse ukuntu ise yicaraga akatugira inama. Urazi ko buriya niyo ataza kutwita ko turi imbwa tuba twarabaye zo. Ngeraho nkabyibuka, nkumva kumugirira nabi birongeye biranze, ariko nanone natekereza ko kuba hari ukuba wifite, natekereza ko iriya mitungo namara kuyitwara None se? Gusa abana bawe urabona bagomba kubaho gute? Tugomba gucya natwe. Ntabwo ise yagira afite amafaranga kazajya, ntabwo yahoraga agucira mu maso. Ibintu yagukoraga se urabyibagiwe? Ariko si ko ari byo. Ariko wenda nyuma wenda tukazatumwera, tukamujijisha, urumva, tukamujyana nk'ahantu, tukamugurira akantu, kavuga ati: "Reka ni umwana wacu," urumva, tukamujijisha. Ariko nanone cya gitsuri kigomba kuzajya cyoga. Yewe reka, buriya urenze ubwenge, sinzi niba utajya ubibona. Ibintu byose ni kuri gahunda. Cya gikorwa ukijenjekeye cyazakunyuze mu ijisho, buriya tugomba kugihabura, noneho kikazakanguka twaramaze kubitsindira. Wenda nyuma yaho tukazanakigirira neza, ariko byaramaze kutwiyandikaho, urumva? Ubwo hari akantu mbwiye ngo tugomba kujya tumujijisha, tukamusohokana. Ako kantu nzajya mugirira nabi, ariko njijishe musohokane, njijishe mwambike twiza. Najyaga mwambika ibintu bibi gusa, ariko nzajijisha kugira ngo atazarabuka akajya kubaririza imitungo ya se ahantu hose yerereye. Ako kantu nawe uba uvuze ukanazemo, nkumva ni sawa. Ku buryo azajya avuga ati: "Baranyanga, baranyanga," akajya kubona ukabona muzanye nk'akaji, numva bakaza bavuga ati: "Ariko wa mugani shaka bagira ngo bampane." Urumva papa yaratwijyanye. Tuzi ubwenge. Ubundi ariko nanone ku munsi ntukajye ujenjeka isabune nyinshi cyane muri yo mu maso, gihuzagurike, gihuzagurike. Noneho tuvuga ati: "Toka mu nzu," ubu mubitsemo ubwoba bushobora kumumaramo imyaka myinshi. Ariko Mana, ibi koko nzabirangiza ryari? Uyu muruho koko Mana, ubu se kuko imyenda ndayivamo? Papa na mama bari abakire, ni umukobwa w'umutesi, nta kintu na kimwe nigeraga nkora. Ariko Mana we, Mana we, ariko. Kayitesi, jya kuvoma. We Gatindi Kayitesi, igihe wahereye kuva mu gitondo, igihe wabyukiye, utwo tunini two uri ukiri gukora? Keza, nabanje no gufura no koza amasahani. Mva, ntundateho ngo wogeje, ngo wakoropye, mu minota ingahe mbe mbonye icyo kurya ku meza? Ariko se ke, koko wajya umbera umuvandimwe mwiza, uramutse uje ukamfasha, ntabwo twarangiza tukarya? Ubu se ubu koko ibi ndabivamo ryari, Mana? Muvandimwe, njye navukanye nawe kuva ryari? Nubwo tutari abavandimwe bo mu nda, ariko turi abavandimwe ku Mana, Keza we. Imana se wayibonye hehe? Igira amaguru, igira amaboko? Hari ubwo wari wayibona ahangaha itambagira kugira ngo umbwire ngo iyo Mana? Urareba amasahani ukuntu wayagize. Ubu wogeje, urangije utenga gutya, utega gutya, nta soni ufite. Imyenda nagusigiye ntayoza, imyumbati ntiyigeze uyitonora. Ariko musaza wanjye. Mana, umvaga naniwe. Njyewe ndi nyoko na musaza wanjye wakubyaye, sinzi icyo yashakaga kubinzanira umurongo gusa. Urupfu ni rubi kuba atarapfuye ngo agaruke arebe ikigori yasize mu isi. Mbaga nari naniwe. Unaniwe n'udusahani tubiri wogeje. Se ba Keza ntabwo baza ngo bajye bamfasha koko? Umva, Keza ni umwana wanjye nibyariye, ni umwana ugomba gutetera iwawe. Ntushobora kwirirwa ubatunga n'umutwe w'urutoki. Bagomba kwicara ugakora byose, ubundi ukabamenya. Ugomba kubikora byose ukabirangiza. Keza na Barateta, bagomba guteta n'abana bari iwabo, ntabwo kujya kuzana ibyombo uwageze mu nyumba utorere mu nyumbati.